Na abacuruzi batanu bo mu karere ka Rubavu bagobotswe n'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro aho buri umwe yahawe inkunga miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda. Ikimana impaye Therese na Bugingo Ides bishimiye ko iyo nkunga ije kubunganira no kuziba icyuho cy'ibicuruzwa byabo byahatikiriye. Twakongera mu gishoro yaba ari n'akadeni ko dufite tukakishyura. Igihe umutsingito wabaga hangiritse ibintu byinshi amba konteneri hashi cyangwa ari hashi ni atandatu. Arenga cyane y'ibirahure byo kubaka nkatwe twabikaga ibyo bicuruzwa hari ukuntu habayeho kwimuka tujya gukorera handi kandi kuva icyo gihe cyose kugeza mu kwezi kwa cyenda nta kintu twari dufite twashyiramo byatumaga rero tudakura nawe urabyumva. Abacuruzi bagizwe ingaruka n'imitingito ni benshi ariko abo batanu baturanyijwe hagendewe ku buryo bitabiraga gutanga imisoro mbere yuko habaho ibyo biza batanga fagitire ya IBM n'uburyo batacitse intege nyuma yo kwangirizwa n'imitingito. Komiseri mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rugani Intwari Bizimana Jean Pascal yagaragaje ko batekereje gutanga iyi nkunga muri uku kwezi kwahariwe abasora nk'uko biri mu ntego bihaye ubufatanye mu kuzahura ubukungu bw'igihugu. Ariko dushimira cyane cyane imwe ruko abantu tubona bari basanzwe basora neza ariko tubona ko imisoro yabo igenda igabanuka bitewe n'ingaruka z'ibibazo bahuye nabyo bijyanye n'umutingito. Twari dufite ubushobozi buke cyane buhanye na miliyoni 25 twazigabanyije abantu batanu buri muntu muha miliyoni 5 ni abacuruzi bato urebye hafi ya bose ariko hari n'abandi mu by'ukuri nabo tuzirikana ko tuzi ko bagize ibibazo biturutse ku kirunga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Iburengerazuba uwambaje Maria Florence yavuze ko ubufatanye bwa Rwanda Revenue Authority mu guteza imbere abaturage byongerera imbaraga abacuruzi bigatuma buri wese yumva akamaro k'imisoro. Turishimye cyane kandi ni n'intangiriro y'ubukangurambaga kugira ngo abacuruzi bose dukomeze kubakangurira gukora ubucuruzi bwabo kinyamwuga kandi bubahiriza amategeko yose ndetse banatanga ndetse banasaba n'inyemezabuguzi IBM kugira ngo bikomeze koko gutanga umusaruro ufatika mu iterambere ry'igihugu. Abacuruzi bo mu karere ka Rubavu nabo bagaragaje ko intego bafite ariyo kuzamura imisoro babikesheje gahunda batangiye yo kwibumbira hamwe ndetse bikajyana no gutanga umusoro mu buryo buboneye bifashishije ikoranabuhanga rya IBM. Uwamahoro Jeanne mu karere ka Rubavu.